mbere ya kabiri nimuzaryoherwa, ariko kuva kuri etape ya gatatu mugomba kuzaryoherwa na Tour du Rwanda, kuko uyu munsi mwabonye ko habayeho amatake, kugarura breakaway ndetse no gucikagurika kwa cya peloton. gikundi twe dufite ya peloton yacu no ubureka tugego no icyo dufite front of the race ya mayo jaune irimo bande rero dore ndabona Eritrea ndimo ndabona n'amaso noneho ikindi uze kureba harimo nande na Green Bay umunya Eritrea uri muri ikintu gitangaje Daytona yasigaye wa mayo jaune Daytona mayo jaune yasigaye. ni bande dufite rero dufite Picnic dufite NSN Eritrea Picnic byane ko yako hari umukinnyi wa Picnic ukorera abandi nuko aho kugira ngo birirwe bicaye nukugabanya umubare w'abantu uko urabona ko reba inyuma dufite abakinnyi basigaye umwe dore abandi bane bari gusigara bikize rero navuga ngo peloton yamaze byarangiye arimo arahangana cyane kaya kataka kuze arimo arashaka none yabaye ururimi abinyuma banze kuza nabe imbere ntiyabafata ururimi ngo ruhita ruba nka cravate iyo umaze kwagira ngabo rero haje banga 1 2 3 4 5 6 8 baje Rusizi gushaka ingingo ariko nabo bagomba kwikirana kuko hano hari intego imwe cyangwa se ebyiri hari mayo jaune nibura na etape bityo rero bagomba kwigabanyamo. Picnic abase mu Holandi nibo bazanye iyi kipe umuholanda iruka Tour du Rwanda etape 2009 ubwo yakirwa ku nshuro. Arimo arareba inyuma kavuga ati se hari umuntu waje kugira ngo amfashe nta muntu yasigaye araje ntawe yaje uri wenyine agiye kwirwanamo amagara yateruye hejuru sama yawe yaterewe hejuru kuko bagiye kwinjira mu mujyi wa Kamembe wo ngo mureba. Ikipe ya Picnic igizwe na Bush Jacob umwongereza harimo Van List Giheke Franchot Mateo Birigi Van der Wet Tom na Zomrand Jorgen ari nawe ugeze uri gukurura Zomrand Jorgen ari nawe uri gukurura isiganwa kugeza ubu ngubu. Uyu ni umusore w'imyaka 20 yavutse ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa kabiri muri 2006 apima ibiro 37 afite uburebure bwa metero 1.90 yabaye wa karindwi muri shampiyona y'Uburayi yabaye muri 2025. Majo nayifatiye umwanzuro wo kujya imbere kuko aho kugira ngo tukomeze gutegereza ibitero bya Picnic wibuke neza ko tugize mu kilometero za nyuma abangaba batuzanye nibo beza baturutse Rwanda nibyo rero n'ubundi baje monye Eritrea batatu Eritrea mu tubuze etape igoga yasimara itabi namba minisitiri aho baje rero nahangaha baje Rusizi mu murwa Kamembe amasegonda 15 niyo iyi groupe iri kurega peloton ikurikiye amasegonda 15 yarimo itandukaniro hagati yabo. Iyi ni groupe ya kabiri ni groupe ya kabiri yande izemo n'undi munya Eritrea ko ari benshi Eritrea n'umuntu yabatangaza ntago ari umwe ahubwo ni babiri harimo abakinnyi babiri no warebye se ko harimo no Istanbul harimo na imberageyo abakinnyi babiri Eritrea no Istanbul hano hasiga abakinnyi babiri ariko ntabwo arimo baratakana buri kanya kuko barebe niba bafuga barebe niba basubizamo abo ngabo deba ni umusore w'ikipe ya Israel uyu nguyu ni ndo muri uyu ni Enoke ari kumwe na ndabona Enoke ndetse ajyanye na Murfet na Yafeti Murgweta aba rero dufite umusore muri ikipe ya Istanbul akaba ari jezi 34 akaba ari Aweti Amani rero niwe munyeritrea wundi uri muri no groupe ya mayo jaune ariko imbere yaho ni groupe ya mayo jaune akaba bayatake ariko Amani Aweti akaba asigaye na groupe ya breakaway dufite irimo yakorana mu matake ya buri kanya kubera ko nabwiye ko intego iri imbere ni ebyiri bityo bagomba guterana ibumoso iburyo murabona breakaway ibumoso dufite groupe ya kabiri bivuze ngo mu by'ukuri kumenya peloton ubu byagoranye kuko peloton yakomeje kubayo abakinnyi benshi ni bande rero dufite muri no groupe imbere ahangaha ahita mwataka umusore w'ikipe ya Picnic kugira ngo arebe ko ntawakurikiye kubera ko bafite abakinnyi babiri ariko muri abakinnyi bafite harimo haraza nibyo impamvu yatatse groupe ya kabiri ijemo barabafashe iyi groupe rero ikaba ijemo umukinnyi Ndonguru Samuel muri no groupe ngo yambaye jezi 143 ariko akama batake ahise abatake imbere zihuse cyane kubera ko nta mwanya wo gutuzwari barimo bashaka ibebo. Picnic iragurutse akurikirana n'umukino w'ikipe ya Istanbul umukurikirana muri Istanbul ninde akaba ari Amani Awet akurikirana umusore w'ikipe ya Picnic nta mwanya wo gutuzwari koko turi muri kilometero za nyuma. Nibyo rero
turi muri kilometero za nyuma zigiye gutanga uwegukana agace ka gatatu ka Tour du Rwanda 2026. Aho rero berekeje naho mureba mu mashusho mu mujyi wa Rusizi Kamembe ikikijwe n'ikivu, Kamembe yateye imbere ku mihanda myiza, Kamembe y'amahoteli, Kamembe igira amahirwe ko ifite ikirwa cya Nkombo, Kamembe isambaza, Kamembe isambaza, Kamembe y'inkweto zihendutse. Asi imyenda ntagihendutse wowe wimenyera inkweto. Ibyo natangira uhafi. Hari umuvandimwe wambukanye nzaruhahira yuzuye inkweto. Umujyi wa Kamembe rero ukaba akarere ka Rusizi gahana imbibi n'u Burundi ndetse na umusore muri picnic aramanutse ubwo ni umwanya mwiza. Nababwiye ko igice cya nyuma cyo kumanuka ni kilometero 3 zo kumanuka gusa, ariyo mpamvu mbonye ko uriya musore amanutse yerekeza i Kamembe, ariko afite kilometero 3 n'ibice bibiri byo kuzamuka, ari ntagomba gukorera itandukaniro. Ninduje rero uwo rero niwe ufashe umwanzuro wo gusiga abagenzi bati aho kugira ngo dukomeze tugendane ibirometero bya nyuma reka nijyane. Ngaho rero aho bagiye kumanuka, reba byanavugaga byuko muramanuka mukagenda mukajya gushaka hasi ikiyaga cya Kivu, ubundi mukabona kuzamuka. Muramanuka mugasoza bagasoza noneho bazamuka. Barasanga bari gusohoka mu Rwanda bajya i Bukavu, ariko ntibari bahita bakata bagaruke mu Rwanda. Nibyo rero kugeza ubu harimo amasegonda 50 hagati ya peloto ya mbere yasigaye n'iya kabiri, ariko kandi kugeza ubu ngubu mu bantu baridinze groupe ya mbere ikurikiye breakaway irimo Ribeiro, Murugeta, harimo Enoke, harimo Amani, harimo Martin nawe yagarutse. Martin yagarutse. Ngaho ngibi bibategeye. Dore aho bagiye kumanuka rero. Aha hantu birasaba umuvuduko, basaba na drone ariko. Ibakurikira. Kamera y'imoto ntabwo bishoboka ari. Kubera ko mbere na mbere moto ntabwo yasika igari hano hantu. Niyo mpamvu moto ibirometero 10 bya nyuma Kayishema. Aha ni full gas, nta kintu kigomba gukorwa. Picnic. Ese twabona umusore yaba ari umuholandi akabakuraho gutegereza abaholandi bafite, kubera ko Amsterdam aruka 2009 ubwo batwaraga etape ya Tour du Rwanda. Ese biraza kubashobokera uyu munsi? Amahirwe ari mu biganza byabo kandi bagomba no kuba kubikorera birumvikana. Akaba rero dutegereje kureba niba abaholandi bagize abakinnyi bakomeye cyane. Mu Holandi twa bagize abakinnyi barimo nk'aba yambaye ejo n'akaje navugaga yambaye umwenda wa magri ya roza, agira ikibazo ava ku igare ariruka. Uko rero ko ikirere kimeze, hanyuma umuyaga noneho reba umuyaga rero, umuyaga uva mu majyepfo ujya mu majyepfo burengerazuba. Uwo rero akaba amanutse arimo arekeza hano mu karere Banyarusizi. Mujye ku mihanda mujye gato ku ruhande kubera ko umuhungu aramanutse. Aha ngaha niho nababwiraga baba bategereje bati nta nk'umunyiro. Uwo rero ari kumanuka arimo aramanya neza amakorosi, ariko inyuma gatoya afite abandi baje bari gusigwa amasegonda 12. Uwo rero umusore wa picnic umanutse uje gushaka igihembo cy'umunsi. Nababwiraga ko ikipe nababwiraga ko Ubuholandi buheruka gutwara etape muri Tour du Rwanda mu mwaka wa 2009. Etape yatwaye na Aude Office Drink, niba atwaye icyo gihe etape drink. Iyo rero peloton imukurikiye mu gihe we yamaze gukora breakaway kuko yabatanze gutangira kumanuka. Yari etape yavaga i Kigali Nyagatare, arasoza kumanuka itazamuka kilometero 3 ageraho basoreza. Iyo rero turimo turaberuka peloton. Ngaho rero picnic, umusore muri picnic akaba jezi 85 rero akaba ari we utwaye iri siganwa, akaba ari we kugeza ubu ni Zomer Mandi Jagen. Zower akaba ari we umanutse hano uje gushaka igihembo cy'umunsi gusa, ntabwo yerekwa ko inyuma y'peloton yaje. Igisigaye no kureba uyu umusore ukiri muto cyane kuko afite imyaka 20 y'amavuko, akaba ari umuholandi ufite ibiro 67 ufite indeshyo ya metero ndetse na santimetero 90. ubusanzwe nkobye haraho yatsinze gaturebe hafi aheruka ni muri European Continental Championship, aha bari muri road race yegukanye umwanya wa 7. hanyuma Tour du Rwanda
uwo rero ni Dragan Zomermandi w'umubirigi. Zomermandi muri etape yasorejwe iwe ku munsi w'ejo yasoje ku mwanya wa 16, iya Rwamagana yasoje ku mwanya wa 34. ubundi umwihariko we akaba ari umukinnyi mwiza mu guterera. Vuga ko rero kilometero enye gare wanda babwiraga aho bagiye gusiga mu muhanda. Ahangaha ni Enoke ni ikihe kibazo? Enoke agize ikibazo kigarirwaga muri kilometero 3,200 ari nako Zomland umusore w'umuholande agiye gukora kuko yamaze kimyaka. Enoke yamaze kuva mu bajya gutsinda kuko ahangaha bagiye gukata Enoke Tour du Rwanda iminsi 3 mibi cyane. Enoke usaba dépannage mécanique. Dragan yakinnye Giro d'Italia ya Next Generation inshuro enye, yakinnye yabaye wa 33 muri stage ya Alpe Isère Tour, namwe mu marushanwa yitabiriye. Uyu musore yamaze kuzamuka ndetse yamaze gutumbira ahangaha agiye kwerekeza mu kanya gato. Ngaho rero agiye kuzamuka akaba yamaze gufata umuhanda werekeza hano kuri finish team kilometero cya nyuma. Jorgen Zomermandi akaba ari umuholandi arazamutse. Uyu musore yatatse amaze gusohoka muri gisakura nyuma yuko amaze kuba amatake menshi agiye kugana ikipe ya Roto. Ngo Enoke Enoke aza gusubizamo no gutegereza tukareba komisiyo y'amabere aracyari. Enoke ni byiza ahise ko peko bageze muri kilometero ya nyuma. Reka ndabona peloto ibaye kwitegereza cyane cyane bigendeye ku ruhande rw'umunyariteria. Enoke yamaze gusubizamo rero akaba ari mu kanya ubwo Enoke yagiraga ikibazo cyatumaga, ariko Enoke akaba amaze gusubizamo. Gusa baracyamanuka turacyari muri za kilometero 3,200 ntabwo baratangira kuzamuka ku buryo bavuga ngo byarangiye. Niyo mpamvu Enoke na peloto nibasubizamo baza kuba byiza cyane. Tukaza kureba kilometero 3 nyuma zo gukina hagati ya Jürgen Klopp akaba ari we ufashe umwanya. Jorgen Zomermandi niwe ukomeje kuyobora rero mu birometero bya nyuma bigiye gusoza agace ka gatatu ka Tour du Rwanda 2026. Afata position aerodynamique kugira ngo hangane n'umuyaga kubera ko umuyaga imura uva ku kiyaga cya Kivu ahanyuma. Ahangaha ku bantu bo Rusizi arimo amanuka kuri wa muhanda ujya kuri Rusizi no ku karere. Nibyo nanze kuvuga hoteli kugira ngo ntamamaza. Niho hano rero muri position aerodynamique gutegeranya amaguru kuriya ni ukugira ngo igare rye ariho uburemere bukwiye noneho yinjiye mu muyaga neza koko aremereye. Jürgen Klopp araje. Guwa rero Jorgen Zomermandi n'ubundi watatse rwose mu birometero 20 bya nyuma baramureka agenda agiye. Afunze rase rero kwa kuno mu gwiteguye kunyukira igare agiye kuzamuka ibirometero 4 bya nyuma Kayishema, kilometero za nyuma kuri Zomermandi. Ngizo rero akaba yamaze gukata rero wa muhanda abwiraga asize umuhanda ujya ku Kivu afashe umuhanda uruka mu Rusizi asiga n'umuhanda ujya kuri Kamembe International Airport. Oya nagaragera agiye kuzamuka ahubwo afashe umuhanda ukanya gato araza gukora deviation nabwiye yakati buryo abivuze ko asize iburyo ni nyine iburyo ibumoso niho arasiga ibumoso akati buryo. Zomermandi Jorgen araje ngaho bamubwira ko ahantu haramanuka cyane ndetse harimo utuntu dutoya arimo bamusaba yuko ajya mu ruhande rw'ibumoso rw'umuhanda. Aba bita drapeau jaune baba bakoze akazi gakomeye cyane kugira ngo umutekano. Ngiyo na peloton ariko yamaze gukata yamaze kujya ku kilometero cya 4. Ngabo rero bakaba amaze gusesekara ndetse ngaho rero akasi noneho yerekeza hehe agiye kujya gushaka ikibuga cy'indege cya Kamembe. Uwo ni umuhanda kujya mu tuwa bo rero agiye ahangaha atangiye gutambika kilometero 3,200. Niba mureba neza hariya harimo hasi Paul akaba yisize uhagarutse mu mujyi wa arasiga abamukurikiye amasegonda 25 ndetse barimo na Yellow Jersey ndetse ageze mu birometero 3 bya nyuma. Amaze gukora kilometero 200 ajya kuzamuka kilometero 3,200. Ngiyo peloton ya mayo jaune yaje. Enoke ari hehe? Enoke yakase. Reka turebe rero kilometero 3 za nyuma. Jorgen Zomermandi yahagurukiye igare arongera aricara. Amasegonda 25 kuri Jorgen, amasegonda 25. Peloton yo arahindukira ariko peloton yaje 25 mu kuzamuka ni make cyane ku buryo igihe cyose peloton yamumira. Ni peloton ikomeye, ni peloton izamutsemo Nyariteria, peloton irimo mayo jaune Paul Marty, ni peloton izamutsemo nimero 2 Enoke Murbrani. Ngabo rero ariko barimo arasigana ninde mayo jaune afata icyemezo Paul Marty, mayo
mayo jaune ni ufata icyemezo cyo gukura kubera ko nta muntu asiganye mu ikipe yo kumukururira ni ukubyikorera niba ashaka kugumana mayo jaune. Nibyo rero ibirometero bitatu bya nyuma n'ubundi usigana kuri groupe mayo jaune ari nako na Paul Martin nawe umusozi umubwira uti ibi ntabwo ibyo nimwigiraga i Nyamata sibyo bigiraga i Nyanza. Nibyo rero woni Jogeni ari nako directeur w'isiganwa technique Philippe Koyu akaba ari na directeur technique wa Tour de l'Avenir avuga ati ngwino tugende ngaho rero Raoda arahageze nguyu rero kilometero ebyiri zanyu birometero bibiri bya nyuma kugira ngo ntarahagurukira igare numuzamutse urebye ibiro bye na n'indeshyo ye ari guhindukira cyane umuyaga urimo uva mu majyepfo ujya mu majyepfo burengerazuba yakagombye kwihorera bakagenda rero Enoke ari inyuma uyu musore agiye gutaha ngaho rero hariya tugendeze agiye gusiga umuhanda w'igikamembe afata umuhanda uza kuri kati buryo Jogeni Crop kati buryo ariko nibiki ndabona mayo jaune ahisemo kudefanda Enoke mu Rwanda dore no tugize amasiganwa atatandukanye abarwanira mayo jaune hari abagiye gushaka Jogeni na etape ubu dufite mayo jaune Enoke afashe umwanzuro wo kuzamuka mayo jaune ubu ni bwa buryo kuvuga ngo reka none nkuzamure ngusige mayo Enoke yamaze kuva muri etape agiye gukina mayo jaune. Nibyo kuko ntacyo Jogeni Zomermandi abatwaye kuko etape ya mbere yasoje ku mwanya 16 etape ya mbere ku mwanya 34 etape ya kabiri asoza ku mwanya 16 mukanya urebe ku rutonde rusange aho Jogeni Zomermandi ahagaze kuko urabona ko mayo jaune bo barimo barakina na hagati yabo arigende rero Jogeni Zomermandi ufashe umuhanda wa nyuma ugiye gutumugezaho turi gusoreza etape ya gatatu ya Tour du Rwanda yahagurutse Huye ikaba igiye gusorezwa Rusizi. Kinire mibi cyane kuri no groupe imukurikiye kubera ko harimo gusigana hagati yabo nta muntu uri gufata umwanzuro nta mukiri ufite mugenzi we kujya mukurira ndetse twagize isiganwa rya gatatu rya mayo jaune kubera ko Enoke mu brand muri bano bantu wagiye ni uri hafi arimo asiga amasegonda 5 bityo Paul Martin yahisemo kureka etape asigarana mayo jaune kubera ko ushobora gushaka byinshi kabura n'icyo ufite. Tugize isiganwa amasiganwa 3 hari Jogeni ujya gushaka etape hari abari kumuhiga ndetse akabona mayo jaune yahisemo kubivamo ndetse bajya gukina gusa ntabwo birarangira bamaze gukata rero groupe ikurikiye ari nako groupe ikurikiye ari nako na mayo jaune ndetse na Enoke baza nabwiye ko impamvu nuko mayo jaune yasanze etape atayikina ahitamo gukina mayo jaune mu gukina mayo jaune yahisemo contre attaque yahisemo kudefanda Enoke mu Rwanda kilometero ya nyuma rero kuri Jogeni Zeman. Nibyo rero ari muri kilometero ya nyuma kugira ngo asoze hano yegukane etape ya gatatu ya Tour du Rwanda. Turatangira kubara metero Zuman asigaye igihe cyari gishize n'ikindi imyaka bate Amsterdam hariya neza hafi ya farumasi hafi y'urusengero be bategereje imyaka igera hafi yagiye kwa 20 Zuman ese yamaze kwitegura ahagurukira none igare dore bwambukinye umunyonzi mwiza bwaga uzamuka nyuma y'imbaraga nyinshi yakoresheje none ubundi buryo kugira ngo aguruke kuri ya pesi yazamukaga azamutsa hano ku isoko rya Rusizi kuri Fulgas nimero 45 arongera azamukira igare nikekana ko imbaraga zamaze kubanye ariko umuzamutsi mwiza ntabwo agurukira cyane ibari gukora no kugira ngo agume kuri ya cadence nyuma nafite kilometero 20 ku isaha nkaba nasubiye inyuma kuri kilometero 18 reka subizaho za kilometero 2 kugira ngo atagira ungarura azamutse Zuman niyo mpamvu ubona ejo abamoto barabirukanaga ariko uko akari umuntu ku giti cye nta kibazo byari ngo rero Zuman yongera kwakisera kugira ngo areko yashyira meta ageze muri mwabonye ko amaze kwinjira muri metero za nyuma Zomermandi aje gushaka etape barategereje Amsterdam barategereje Zarahe n'ahandi bategereje ko bareba etape ariko birakunze ngo rero umuhungu azamutse aje gushaka etape ya Tour du Rwanda bigoga byarangiye. Nibyo rero ni Jogeni Zomermandi ugeze hano rwose ukinira ikipe ya Picnic wamaze no kubasiga kuko yafashe umwanzuro hakiri kare cyane akaba aje gusoza rero hano mu karere ka Rusizi. Jogeni Zomermandi umusore w'imyaka 20 ugeze mu karere ka Rusizi ariteguye ashyize rinete inyuma ari kwihanagura arashaka ngo aserebure muri manière kuko yabikoreye afata makiyaje afata kapudera kisiga kugira ngo aze gufata ifoto ikwiye neza. Zomermandi Amsterdam aragutegereje Zarahe baragutegereje Ajax PSV Eindhoven na za FC Twente baragutegereje abantu bose baragutegereje kugira ngo bikunde ayubura amaso ahubwo ntabwo tuzakomeza gutegereza. Abwira abahorandi ko batazategeza igihe kinini bati uru Rwanda narwo ni urwacu dufite ambasade Gefesirete Zomermandi Jogeni umusore wavutse tariki ya 13 ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2006
reba ibyishimo byo kurangiza 1-2 avuga ati twabikoreye ari nako avuga ati dore Mayojo naraje Enoke byamugendekeye gute ari no kumunyetera afata umwanya wa 5 Enoke muri Burhan ahangaha Enoke n'umwanya wanze gusa baritere yabaje reba yaje hariya yitwa niyo ngurusabwe Mayojo nabaje kudefanda ari marwana amasegonda kugira ngo rekora amasegonda bamusega niyo ngurusabwe nawe ahita atambuka ku murongo reka tureberero abandi be kudefandana Mayojo Paul Marty aza ashaka amasegonda agomba kunyugiga kugira ngo amasegonda gukura kugira ngo atavamo Paul Marty agira hano arimo arashinyiriza Tour du Rwanda yatangiye Paul Marty Gefersi Terde Jagani Zumel Mandi nababwira ko ari umusore wavutse ku itariki ya 13 kwezi kwa 2026 uyu ni umuhorandi ufite ibiro 67 afite indeshyo indeshyo ya metero 1 na santimetero 90 yavukiye mu gace ka Franeleke yegukanye etape ya gatatu ya Tour du Rwanda 2026 yahagurukiye mu karere ka Huye isorezwa mu karere ka Rusizi twavuye mu majyepfo y'u Rwanda dusoreza mu burengerazuba bw'u Rwanda mu mujyi wa Kamembe Tour du Rwanda 2026 official iratangiye ku uyu munsi dukoze imisozi 6 sprint ebyiri felicitation ku Buholandi iyarukaga kera mu mwaka 2009